Ikimuga gusa. Ni ikimuga. Ni ikimuga gute? Cyawe, Alex yarwaye. Cyawe. Ni umwana wacu twembi, ntabwo ari umwana wanjye njyenyine. Ntaho muzi uriya. Akasi kuko ndakunyweramo se, wagira ngo ni kujya unyaramo. Fata abantu kaya nimeshyura, sibyo? Mwase ntayo mwabara, tureke ino. Kunkunda se birampagurutsa, unkunda se biramfasha gufura imyenda yaba uzi umbwira ngo njyewe ndashaka ko ngufasha gufura imyenda. Nyiramucyo, narumiwe koko. Ubu ko aya masaha yagiye, uyu mwana ndamujyana kwa muganga gute uyu mugabo yatinze koko? Ubu cyakora mana, narumiwe. Ese ubwo nkawe uri kuza wirukanka ujya hegeye ngo uhamagare? Madamu. Madamu, madamu, madamu iki? Ariko none ko wayariye? Nayariye nkuhamagara. Reba igihe iminsi 2 ishize nguhamagara, umwana yararembye. Ako kazi. Ninde urwaye? Ninde urwaye? Ninde urwaye? Mbwira umuntu. Nta Alex. Alex. Nta Alex nyine. Alex numuhamagariye, numuhamagariye. Namuhamagara se si umwana wawe? Yapfuye we, pasi we, pasi. Niko nicyo umpamagariye? Nguhamagariye Alex yarembye. Alex cya kimuga? Alex ni ikimuga? Mm. Ariko muze nakumva. Alex cya kimuga ni ikimuga. Ni ikimuga gute? Cyawe, Alex yarwaye. cyawe. Ni umwana wacu twembi, ntabwo ari umwana wanjye njyenyine. Ntaho muzi uriya. Ariko muze, wari wigera ubona abo RIB yatwaye bihakanya abana? Umva madame, ndagukunda, ntuzongere kumpamagara, ubyumve, ushyire mu matwi yawe, umpamagara cya kimuga Alex. Njyewe uzakimpamagara mbwira ngo kujya kugishyingura, nakubwiye ko ndacyemera. Pasi, pasi, pasi we, wampaye ku mazi. Ariko mana koko, ushaka ruragwira. Ubu koko uriya mwana ndamuvuza habaye iki koko? Bro, noneho wafatishije ingange aha ngaha se? Pasi, wampaye ku mazi. Ngiye nguhereza amazi bagwaye inzobya se ahubwo. Ya ko nta burende mubuze, kimwe gishize mushaka namubuze, ariko sinzi ibibazo uriya yahuye nabyo. Reka muhamagare bwa nyuma numve ikibazo cye, ko wenda telefone yaba yari yagize ikibazo ikaba. Warangiza nk'abandi simba mpagurutse nkajya kuyiremba. Ayiwe, niko bro, uzaniye amazi ni ya anti yawe. Akasi kuko ndakunyweramo se, wagira ngo ni kujya unyaramo. Fata abantu kaya nimeshyura, sibyo? Mwase ntayo mwabara, tureke ino kamureke yanywe vuba nyine. Dore ni n'indi myenda urahita ugira. Amazi se ni ikintu. Dore ngiyi, urahita umeze kandi ngaruke nsanga wayirangije. Amazi ni ikintu n'umuhera. Ikine wapfuye. Mwiriwe neza, directeur. Mwiriwe mugabo, umeze ute? Nari meze neza. Nyakubahwa directeur rero, Ndakumva. nkuzaniye inkuru ibabaje. Umeze ute? Ntabwo wabimenye? Wapi. Mu ijoro rero rishize, kontabure wawe Yabaye iki? yafunzwe. Ntangare ntabwo mushaka nkamubura. Yafunzwe rero. Yafunzwe muri iri joro cyangwa bimaze iminsi? Kuva mu cyumweru gishize mushaka naramubuze, cyangwa nibwo wabimenye ko bamufunze? Ya, nibwo nabimenya. Nta kundi, uzi intwari mu kazi. Ya, nta kundi nyine, gusa bamufunze. Kora ibishoboka byose njye kumusura. Uyu musenzi nawe ngo ni pasi, aranzanira ibizi hejuru hano nkaho ari njye waremewe kujya nkora iyi mirimo yose hano mu rugo, imyenda. Ibiki, ibintu byose ngo ni njyewe ubikora. Imana, ndabirambiwe. Icyandangiraho n'uwo muturi wo kwiyahura, nkajyaho nkawunywa ariko ngapfa. Ariko se n'ubundi nkageraho gute? Alegisi, kuko no kwisaranga byagenze ute? Sha, ntacyo. Nta no gusuhuza se? Komera cyane. Amakuru? Alegisi, nyine hari ikintu nashaka kukubwira. Icyo kintu ni igiki? Nyine wabona igihe maze iminsi nza kukureba, nasanga ari nk'urwaye, ibindi ngasanga papa wawe bimeze nabi. Kurara byaka byagenze. Nyine Alegisi, urabizi kuva kera twigana. Ariko ko ntako mbona udatuje, n'iki kintu gikomeye ushaka kumbwira ubwo ngubwo? Mfite ubwoba ko utari mu cyumba. Icyo ni ikimbwira numve ko ari icyo nagikora. Alegisi, ndagukunda. Njyewe nkunda? Ubu ni iki cyatumye, ni iki cyakunkundisha? Ureba ndebye ku mubiri wanjye, ni iki wumva kigukurura kuri Oya. njyewe? Alegisi, ibyo byose uri kuvuga ni ibyo gushakisha, ntabwo ari ko bimeze. Njye ndagukunda. Ninje kubibabwira kugira ngo wenda mujye kumusura. Okay, byari ngombwa, ariko akazi ejo ni akazi, kandi uzi ko dufite amaraporo menshi y'abana baje mu mushinga tugomba kwihutira gukurikirana. Ibya ko ntabwo bibanza bikurikirana ubutaha. Oya directeur, mwagera mukamusura. Okay, nk'aba muganga ndaguhingiyemo wenda ujya kumusura, nanjye ubutaha nzajyaho akazi gacogoye. Urabona ko buriya okay, nta n'ikibazo, turashaka undi mukozi. Ese ubundi wamenya amakuru, baba bamufungiye iki? Urabona nanjye ukuntu babimbwiye, wamufashe arimo arwara mu kabari yasinze. Reka da! Ya, niko bimeze. Akunda inzoga, nicyo kintu nanjye buriya twapfaga. Nta kundi nyine, nafungwe. Ya, nta kundi. Urankunda, waza umbwira ngo urankunda nkawe kunkunda se birampagurutsa? Uwo nkunda se biramfasha gufura imyenda yabwo? Uza umbwira ngo njyewe ndashaka ko ngufasha gufura imyenda. Ariko nta kintu nakora ngukunda, uzabona ari iki nagukorera. Wakira uriya mukobwa kari akazi, ko mbona uriya musore n'ubundi yankorogaga mu kazi kanjye, shaka kurya amafaranga akanga, ntabwo twumvikanaga, ntabwo twagendanaga. Nzakiherera uriya mukobwa, cyangwa se nabwo nshaka undi mukobwa ntawe muzima, nzishyiramo iyanjye myumvire tuzanyobora mu kigo cyanjye. Ni nako nabikora buriya. Basi reka nguhe ino phone tujye tuvuganira. Telefone se ni igisimbura iriya gare ngenda? Mbwa gusa, yaba utari n'ikimuga ubundi se nkawe. Njyewe ndi imbwa? Kagenda se, ubundi nari narabuze abantu nkunda. Ubundi wari wayobye inzira se, ntabwo wari wayoboye inzira ikuyobora. Ntugumane ubumuga bwawe. Nawe tutomoka, nawe ejo byakubaho.